cyangwa se Mugisha Benjamin yerekezaga mu majyepfo bikarangira uwitwa The Benny atanze miliyoni eshanu. The Benny akavuga ati njyewe ntabwo nabikoranye ubugome cyangwa urundi rwango, ahubwo bitandukanye no kwa Bruce Melody. Kwa Bruce Melody usanga Bruce Melody ari ubigendamo cyane, ari we muntu wazamuye itiku ryo kugira ngo ahangane na The Benny. QD waririmbye ngo ratateta, ari we umufite mu biganza nka promoter manager wabo. Ewa na manager itawe ya hugo ni umuhanzi wanjye baramumpaye narasinye kontra yabyo, mfite kontra yabyo. None ubuzongera kuba inkoma mashi ya Bruce Melody wanamajije kwigarikwa n'umuntu bita The Benny. Sky2weho ufite urugamba rukomeye cyane rwo kugira ngo ufate QD umushyire kuri calibre ya hitting yo yaramazeho iminsi. Yes, of course, come to your baby, no fake, fake, of course, King of us in the ambassador of upcoming artists to talk about an agenda, talkative to travoke out in Yugite, a finishing Kuru Magica and of Usgue, Mubjai Shuba, each other who hit you, Telezuba. This is The Fry TV. Niha handi rero tuba dufrayinga urumva tuba tubazanira amakuru agezweho muri showbiz, hahandi mutagomba kuzicwa n'irungu, hahandi tuba dufite abafatanyabikorwa benshi cyane, ngira ngo kwikubitiro haza uwo bita Mango 4G, hahandi nyine ushobora kuba utarukana internet zimwe z'akanyamasyo, hari ukuntu umuntu usanga afite nka internet urumva wiri, ariko wajya kureba ugasanga iyo internet n'ubundi rwose rutwa nuko wakiguramo amainite yo guhamagara, ugasanga ariho kakantu ka ariko hano wo muri Mango 4G niba udafite telefone ya smartphone ifite ingufu ishobora no gushwanya ugasinkubeshya urumva. Aha ngaha rero muri Mango 4G dutanga na internet z'ubuntu, ahantu ugenda ukavuga ngo The Fry TV, iyo ni promo code, ahantu hose ari umu agent wa Mango 4G ubundi akahita gukubita simu kadi y'ubuntu, and then nyuma yo kuguha simu kadi y'ubuntu akayikubarurira ukabona internet y'ukwezi kose. Ariko aho ngaho ni ku bantu bose bashobora cyangwa se baba bareba ibiganiro bya The Fry TV. Sibyo gusa kandi rero The Fry TV ifite na The Fry Tour, hano ushobora gushaka kujya kwitemberera mu birunga, ushaka kujya kwirebera Canopy Walk, ushobora gusanga wehe ubwawe ushobora kuba ufite umukunzi ariko turamugeza kuri Canopy Walk, kandi ni ibintu byoroshye cyane, ugasanga cyangwa se uhora ubona ingagi, udusimba nka twa zebra ariko tari zebra switch, ariko ugasanga nyine za zebra hariya urimo kuzireba ku makayi. Ntabwo ushaka kugenda ngo ujye kureba se mu Rwanda dufite ibihe bisimba, dufite izihe nyamaswa. Nta yindi rero ni The Fry. Niba ufite The Fry Tour ushobora kugenda ubundi rero bakaguha ku giciro gito cyane, n'amamodoka ameze neza pana kugera muri bya imodoka ujya kureba ugasanga ni imodoka yo muri 80, imodoka nshyashya ni version. The Fry Tour ubundi bakagufasha gutembera mu mapariki atandukanye y'u Rwanda ndetse n'ibyiza nyaburanga byose bitatse u Rwanda, even ushobora kujya kureba Rwanda Genocide Memory, ukagendukana amateka yaranze u Rwanda. The Fry bigufashamo. Si ibyo gusa, ushobora kuvuga ati njyewe mfite trip nshaka kwigira igisenyi njyewe nkamara iminsi, aho The Fry bigufashamo. Amamodoka ameze neza ndetse no kuri gahunda zabo zimeze neza, ushobora kujya kuri The Fry ubundi byara wakareka muri comment wari kuri Instagram mu The Fry ukabandikira, wajya mu mujyi aho bakora muri Tedemir ukajyayo ukababaza ati njye nshaka The Fry Tour, aho ngaho hose barakuguidinga ubundi bakakubwira ibiciro byabo bimeze nk'iby'umuneke, ukabasha kwitembera ukaryisi ndetse ukanenjoyinga wowe n'urukundo rwawe cyangwa se n'abana na famiye cyangwa se n'abahungu bagenzi bawe cyangwa n'abakobwa bagenzi bawe, mu gihe mwateguye igikorwa cyo kugira gute cyo kwitembera cyangwa kujya kureba tembera u Rwanda. Si ibyo gusa rero, turi kumwe na Demir Hotel cyangwa se Demir Hotel, ngira ngo byose n'iby'umuntu umwe, murabizi kiriya nyubako ariyo abashinwa ariko hakorerwamo ibintu byinshi, hariya habamo Demir Hotel, niho haba Mango, niho usangamo resitora hariya, ushobora kujya hari ugafata icyakura muri resitora, ariko Demir Hotel nayo yatubwiye ati muze kunumikira nyabona, aha ngaha niho hambere haba amashambura ameze neza abafite na gym. Ariko utekereza yo kugira ngo ujye kurara nk'ahantu ubyukire mu gitondo muri gym nta muntu uri bukwishyuze urumva, aho nayo ni muri Demir Hotel bafite icyo kurya kimeze neza, bafite inkoko ya kasa mutwe, ushobora kugera hariya mu mujyi naho ukaba wakirara muri Demir Hotel, hotel inyenyeri eshanu. Si ibyo rero, inkuru yacu y'umunsi reka tuyitangire, tuza tuvuga ngo mbaza nkubaze, baza nkubaze uyu munsi rero turaza ku kibazo kivuga ngo ese kuki umuntu bita Bruce Melody amaze iminsi ngashaka gukubita akanyafu cyangwa se ashaka gukebura uwo bita The Benny, ariko The Benny akaba yaracecetse, ariko kuri uyu munsi wa none akaba yamusubije mu kinyabupfura. Reka nkubwire ngo witwa Bruce Melody uyu munsi wa none yaje kuza gusubizwa neza mu kinyabupfura, hahandi umuntu agusubiza ukabura n'uburyo wakiregura. Bishatse kuvuga iki rero, biravugwa yuko amatiku yose hagati ya Bruce Melody ndetse na The Benny nta wundi muntu yakurura uretse Bruce Melody. Ni ibivugwa
bishatse kuvuga iki rero iyi nkuru yo tugiye kwinjiramo nitorangiza tugaruke none ku nkuru ya kabiri iza kuza kuvuga ko Oleyo Leyo yarayitsinzwe abayikubisa ibitego bibiri kubusa hanyuma yuko nyine yirukanye abantu benshi cyane harimo abakinnyi basa nk'abakomakomeye ariko none bikarangira ije gutsindwa abakinnyi ba Leyo Sport bakabaraye mu marira akomeye cyane dore ko ubu bari uyu munsi bwaraye buhombye n'amarestora angira ngo mu marange ntago bigeze bacuruza kubera kuri yo itatsinze Eka tugaruka ku nkuru yacu y'umunsi rero aya nkuru yacu y'umunsi iragira ati ku munsi wejo ubwo umuhanzi wacu The Ben cyangwa se Mugisha Benjamin yerekezaga mu majyepfo yaragiye mu gikorwa cy'urukundo igikorwa cyo gufasha abana biga mu mashuri abanza igikorwa cy'umuntu washinze foundation ariko akaba ari inshuti ya The Ben guhera 2011 igikorwa yatambukanyemo n'abanyamakuru benshi cyane bano mu Rwanda igikorwa yajyanyemo n'umugore we Pamela ngira ngo abantu benshi mubaza kwibaza mukavuga ati se kuki The Ben aho aragenda na Pamela ariko mwibuke ko The Ben buriya nawe kwitwaza Pamela ntagara urukundo gusa umenye ko buriya Pamela nawe afite imbuga nkoranyambaga zimeze neza cyane akaba yaba n'umufatanyabikorwa mwiza aho bigeze ubu ngubu The Ben ndetse n'umugore we bashobora gushinga kampani bakayamamariza kandi iyo kampani igatera imbere ukubabeshya mugene muri The Pamela ukuntu narebwa murebe witwa The Ben abakumbuga zabo nkoranyambaga ku Instagram YouTube n'ahandi uraza gusanga iri ariyo first family mu Rwanda ifite imbuga ziragitive kurusha na muyango ndetse na kimenye impamvu ndi kuvuga ibi ngibi n'abantu babiri kandi bakunzwe cyane bafite imbuga nkoranyambaga ziri active no kuvuga ngo nta video nta foto ishobora kujyaho hariya byibura ngo kuri Instagram yabo bibure ibihumbi ijana by'abantu bayikurikiye no gukomeza urumva iyo mvuze ibihumbi ijana ni minimum ariko nitwirengagize ko na miliyoni zijya zijyaho ugasanga umuntu igashyizeho post ku bisoho miliyoni urumva se ubwibiraka byo kwamamaza bya biraka byo gukora ibintu byabo n'ubundi niba bishaka n'ubundi bazabyikubira bitandukanye no kwa Bruce Melody usanga Bruce Melody ari ubigendamo cyane ndetse n'abandi bafatanyabikorwa be harimo abo bitwa ba coach Gael ndetse n'abandi nashatse kuvuga bishatse kuvuga iki rero impamvu nje kwiyi nkuru uyu munsi biravugwa kwitwa Bruce Melody ari we muntu wazamuye itiku ryo kugira ngo ahangane na The Ben nivuga ibi bintu muraza kuza kunyanga nakoresha amagambo akomeye ariko ntago ari kugira ngo twanishe abantu kugira ngo ubwo dusobanurire abantu ngese ikibazo cya Bruce Melody n'ikibazo cya The Ben gihagaze gute so ku munsi wejo rero ku munsi wejo nibwo Tiger B yamanutse amanuka hariya za Ruhango aho yaragiye gufasha abana bafite foundation umukire mugenzi we animvuga umukire ariko hagataho ngo nanjye ndetanze na Rujama Phones Shop nanjye ni umukire wanjye ewe ni umukire ubugomba kuzande bakavuga ati muhungu wanjye rero ntago nshaka gukomeza gukoresha no telefone Rujama reka mbanze nkubwire ntago njye nshaka kuzongera gukoresha no telefone ndwa nkuvuga buri munsi agira ngo abantu benshi babaye amatelefone bamitse ntago twatubira ko bari mu kizuru bamitse ntago rwa gukoresha amatelefone ya iPhone ugasanga afite kamera eshatu mugenge ndi gukoresha sans kamera ndi gukoresha sans kamera ndirwa nkuvuga buri munsi Rujama rero reka mbanze mugarukeho nawe mbanze nkubwire ntago nzongera kukuvuga niba udashaka kugira ngo nanyukire ku iterambere kuko abantu bacu hano bayirwa baragukunda abantu bacu hano birwa baza kuguhahira Rujama rero n'ahandi akorera akora ka free zone ku iduka rye rya Rujama nyine n'ugera ari ka free zone ushobora kureba Rujama buri akakubita telefone imeze neza smartphone ya kasa mutwire ngubwira ngo smartphone ya indi uzajya mu bantu ntutinye kuyikuramo hari abantu usanga rimwe na rimwe ageze nko mu bantu cyangwa mu bukwe akajya yita abashyize akaboko iryo pfunwe mugomba kurireka kuko ushobora kujya kuri Rujama ubundi cyangwa se ugasanga nk'umuntu ari aho ngaho arimo gufata ngo make akabarira ngo ufite telefone ngo izikubamo wagiye kwa Rujama akakubita telefone nziza kushobora no kuzayishyura mu byiciro ariko atari byandi bya make cyangwa ngo yikube telefone rero zose cyane cyane ama iPhone ndetse n'amagisosori yose kwa Rujama hariya ziba zihari nanakubwira ko na za radio ushobora gushyira mu mazi za radio ushobora gushyira mu mazi radio ukayikuramo ukomeza ukiyumvira umuziki ubwo bishatse kuvuga iki ushobora koga ukajya wibirana na radio uri kumva akaziki ukongera ukazamura izo ntandi ziba zibera kwa Rujama inkuru yacu rero reka tuyigarukeho aho ngo niho navugaga ngo rero umuntu bita Bruce Melody ngo nyuma yuko Bruce Melody agiye kureba umuntu wita The Ben nk'umuntu yakundaga cyane ariko nawe akaza kumenya amakuru ko muri iyo minsi yakoraga The Ben nawe yamukundaga kubera ko yakundaga Tarayi ngira ngo murabizi ko Bruce Melody yabanje kuzajya abekinga muri gumaguma atarabona ikibuga ntekereza ko aribwo bwa mbere yahuye n'abantu benshi icyo gihe murabizi imbere yaho yari mukajyasa kubana na Majid Blacker ari wa muntu ukora indirimbo ngo ari producer ariko uyu munsi none arimo gushinzwa bivugwa ko arimo kugenda atwara aba producer b'abandi kugeza ubwo arimo gufata account akayisenya urumva bwa mbere atwaye element niba ritagenze neza simbizi cyangwa se niba ari kontra wenda verbal yari afite
biza kugaragara ko uwitwa Bruce Melody ashatse gutwara na Keys. Nyuma yuko Keys akubise element icuro akamutwara award sango na muzika. Urumva rero nukwanduranye. Bishatse kuvuga iki rero? Bruce Melody ngo nyuma yuko yabonye The Ben akajya yifuza ko bahura. Ningubwira ngo kwifuza ko bahura. Kwifuza tekereza kwifuza ko wahura n'umuntu. The Ben yaje kubimwemerera. Nyuma yo kubimwemerera n'amagambo ejo The Ben yivugiye ubwe ubwo arimo mu kiganiro n'itangaza makuru. Nyuma yo kubimwemerera Bruce Melody nawe arakora avuga ati nange ngomba kujya gura na The Ben, ngomba kujya gura na Tiger B, ngomba kujya gura n'umuntu fataho nk'icyitegererezo. Ariko ngasanga Tiger B yibereye muri PlayStation. Hahandi ngo kuba baramuciye amazi aricyo kintu cyatumye Bruce Melody agira umujinya akavuga ati nzakora cyane nindamuka nanjye ngeze hejuru nzagucisha akanyafu. Ndumva rero ngo amakimbirane yabo cyangwa se guhangana kwabo muri showbiz bituruka kuba Bruce Melody agiye kureba The Ben aho yari ibereye kwa Zizu cyangwa se kuri studio ya Monster Record. Bikarangira Bruce Melody ngo asuhuje The Ben no kumutinya cyane, ariko The Ben agakomeza ikina PlayStation kwa katari birekure ngo match yiwe yari yatangiye champion yari yatangiwe na Zizu ize kuza kuyitsindwa ngo nuko Bruce Melody aje. Ayo ni amagambo The Ben, ariko The Ben nawe akavuga ati njyewe ntabwo nabikoranye ubugome cyangwa urundi rwango, ahubwo ikintu cya mbere gihari ntandaro y'ibi byose nuko Bruce Melody hari proje agiye kuri codinga bikarangira idasohotse. Bishatse kuvuga iki rero? Kuri uwo munsi nibwo uwitwa Bruce Melody yagiye kureba The Ben agasanga ari kumwe na Zizu. Nyuma yo kureba The Ben agasanga ari kumwe na Zizu. Sky2 umva mwana ndi mu kiganiro mbabarira kabisa urumva mbanze tsoze ikiganiro ariko nanone ngo washinze n'akabari. Amakuru y'akabari kawe yameze gute? Akabari kawe ndagira nkabwira abanyarwanda hari abantu benshi bemo barambaza ati se Sky2 uko twumvishe ngo yashinze akabari ni bya nyabyo? Nibyo. Akabari kawe karimo karakorera he? Kimisagara. Karimo karakorera Kimisagara. Kimisagara no kuntaraga Kimisagara gana he? Kuntaraga. Nese Sky2 niki cyatumye ushinga akabari? Nuguhiga ubuzima. Nese swari ufite ubuzima, umuntu utuye, umuntu ufite umuryango, ufite n'iki? Abakire bose bafite ubu bari mu Rwanda bose n'uguhiga mani byose n'uguhiga. Nyuma yuko rero wowe utangiye kuzajya uvuga ngo uri inkoma mashyi y'aba bosi bose nawe wabaye bosi, nanjye mbi inkoma mashyi yawe cyangwa mbyihorere? Utabaye inkoma mashyi ya Sky2 wabihande? Ubwo nangiye kubinywa mama mashya Sky2 noneho ibiganiro bya The Fly byose nge mbabwira ko uwitwa Sky2 wa bagaye ubu yashinze akabari kuntaraga mugomba no kujya ukareba. Banaze ku isano media entertainment mfite umuhanzi ndimo ndamanaginga bita Kid ufite indirimbo yitwa Teta. Bishatse kuvuga ko uwitwa Kid waririmbye ngo rata Teta ari wewe umufite mu biganza nka promoter manager wabo? None se nk'umuntu uhagarariye umuhanzi ubu wamaje kujya muri bamuyoboke ndetse uko wavugaga bamuyoboke niko n'abandi bagiye kuzaba batangira kukuvuga, ariko nanone ibyo si ikibazo ahubwo ko nkawe umaje gufata umuhanzi umaje kumenyekana ufite views miliyoni zirenga bita Kidu akaba ari wowe muntu ugiye kumuzengurukana Kigali yose, akaba ari wowe muntu ugiye kuzajya ubazwa ibikorwa bye nawe uri umuhanzi, ese ntabwo uzaba nka Diamond Platinumz ukazajya ureba hiti ya Kidu yose ukabanza ukayijyamo kugira ngo hakomeze hashye? Ni izihe ngamba wazanye kugira ngo ufate Kidu nk'umuntu? Tugiye gufatanya Kidu, ngiye kumufana kuko nshinzwe inyungu ziwe hamwe n'intoza ziwe. Inyungu ziwe n'ibihangano byiwe.
hari akantu kamwe turimo kubona twese QD yaciye kuri icano y'isano meti ariko yari sanswe icaho filme iyo cano banakomeje kwa prodinga filme ndetse n'ibiganiro ese ntago bizica carrière ya QD nk'umuntu urimo gukorera kuri icano ariko iri wakavuyo atari bimeze ikigusa oya ngiye tugiye kumukorera cano yiwe mugiye gukora platform ye ya YouTube ni iki murimo gutegurira abanyarwanda indirimbo cyashya iyo ndirimbo cyashya izaba ari collab izaba ari yo kugitike bihagaze gute ngiye kuba kubita ndi muzigo wa kidi wenyine umuzigo wewe wenyine nk'umuntu ufasha umuhanzi rero nk'umuntu ufasha umuhanzi ariko uwo muhanzi akaba yari afite platform ikomeye cyangwa se yaramaje kugira indirimbo ikomeye iyo mvuze platform wenda ndavuga nk'indirimbo niyo yamubrandinze by the way ntabwo ufite ubwoba ko bushobora gusohora indirimbo ya kabiri ikaba yaba flop ntabwo bishoboka I'm going to go to the house. Okay. Nk'umuntu rero ufasha umuhanzi none ariko akaba ari bwo bwa mbere agiye kuba manager sinzi niba nibeshye. Harandi ugeze uwa manager usibye muri Mika Fashion. Muri Venus mina gona yo manager wa Ruganzu nabandi. Eh. Nara managing the crew yanjye nari mfite bitegeshe boy. Eh. Unaba na manager muri Mika Fashion. Okay, nk'umuntu rero umajije gufata umuhanzi ariko none akaba wenda ntekereza ko ariko wenda bigiye kuba professional kuko wenda warusanzwe ubikora ariko uwo muhanzi niwe byibura ushobora kuvuga ati uyu muhanzi ngiye kumupushinga bigere kure sibyo kandi none uri kubikora nk'akazi uri kubikora nk'ubwitange uri kubikora nk'umuntu bizobereye muzi ino showbiz mu Rwanda ni izihe ngamba wowe ufite zo kugira ngo umuhanzi wacu utazabona yasubiye inyuma kuruta uko yari yimereye I'm going to go to the hospital. Okay hari ukuntu muhanzi ajya zagatwika nyuma yo gutwika bigasaba ko wenda ahura n'abantu benshi batandukanye arimo igitsina gore harimo abashobora kumujyana mu ngeso mbi nk'izo wenda kunywa ibiyobyabwenge mwebwe n'izihe ngamba mufite afite umushere umwita w'umumenyera buri kimwe mwese mu muho umushere namushatse akana kazajya kamumarira ngo atayagare Nasa Sky2 ugiye kumanajinga umuntu namushakira umusheri cyangwa n'ibyabindi byo gutwika oya akaze umusheri kwari ukuntu z'umuhanzi mubaza ngo se brother ufite sheri akakubwira ngo reka reka atagetinga aba diaspora oya aramufite ubwo nitwumva kiti yabihakanye ntabwo yabihakana kandi biri muri kontrole mu byo niyemeje kumukorera ni ukumurinda abagore benshi amushakishira umwitaho ashakira inzu nziza nta kibazo gihari yesa reka tukubwire rero ngo ukomeze ugubwe neza kandi urakoze kuba utuganije kuri gahunda ya QD ntekereza ko uzakora press conference tubwire icyo abanyarwanda njyewe nta press conference n'ubundi njye ndi press conference ubu muri cara wege uzajya utuvuga ati QD muramuzi ni umuhanzi wawe ibyo bintu byose urabifatanya gute kumanajinga umuhanzi nka QD kumanajinga studio view nation kujya kumanajinga urugo warangiza ugashyiraho no kuba ugiye kumanajinga icara wige ndetse na ziburanjwi ukaba ugiye no kumanajinga akabari ibyo byose ngiye ubundi nemerewe gukora amasaha 24 kuri 24 muri saha mba mfite akazi none ubu uzongera kuba inkoma mashyi ya Bruce Melody wanamajije kwigarikwa n'umuntu bita The Benny kandi noneho ntabwo nje ndi inkoma mashyi ndi inkoma mashyi ikipe yitwa Yuvina ariko wibuke ko Bruce Melody yavuze ko atakuzi inyuma tubona video ye ari kuvuga ngo wa bagaye icara wige sit and study
azicara yego wori Sky turandumva avuye ku murongo ariko ngira ngo mbabwire ngo makuru yose ni hano kuri The Fry ngira ngo mwabyumvishe ko Sky tunawe amaje gufata umuhanzi bamwita QD mu maje kumenyera waririmbye ngo ratatetikazi kabana virus ariko none twibagirwa ko Sky tuweho ufite urugamba rukomeye cyane rwo kugira ngo ufate QD umushyire kuri calibre ya hitting yo yaramaze himitsi bishatse kuvuga iki Sky tu wowe ufasha umuntu ariko nyuma yo kumufata uwo muntu naragoinze viral bishatse kuvuga iki we ni tuza kubona QD amaje gusubira inyuma niwe tuzabibasa utagira ngo nago twamaje kubona kindirimbo yamaje kuva viral cyituramufasha ariko nyuma yo kumufata ejo dushobora kubona yasubira inyuma kuko twagiye tubibona ubusa Afrika nago yaje kwita hit Afrika ntabaje kwita hit iyo hit se kwaje gafata igihugu igakomeza gafata igihugu ni yakuzi zindi nkebye cyangwa eshatu ubusa Afrika cyaso indirimbo ikaba nkagatunda ushatse kuvuga iki rero Sky tufite akazi gakomeye cyane ufite akabari hano za kimisagara nyuma yo kufita akabari ufite umuryango ugomba kwitaho ufite studio view nation ufite kuba ugomba gukora ibiganiro nk'umuntu wasinye kontera yo gukora ibiganiro bya icara wige mbibutsa ko icara wige ubu ngubu bitakibarizwa kuri wa bagaye isigaye ikorerwa kuri kuri 3D TV ufite guza gukora kuri wa bagaye ziburanjwi ufite kwita ku miziki yawe bishatse kuvuga ngo iki nkuko uvuze gukora 28 ahubwo nawe ugomba gukora 28 ugomba gukora iminsi 7 kuri 7 cyangwa niba amasaha baho uburyo wayongera akaba 27 cyangwa 30 kuzamura ntago uzambwira wowe nguzanye QD yamaje kugwenga viral ku ndirimbo yeteta imwe tumaje kumenya izindi nago cha kuzimenya kuko nago zamenyekanye mu Rwanda tumenyereye ko umuntu azamutse dufata indirimbo ye ya mbere tukavuga ngo indirimbo niyamenyekaniyeho so wewe rero nuramuka uzanye bya bintu byawe ukaba wakigira mu icupa cyangwa ukajya n'ahandi cyangwa ukita ku nyungu zawe bwite ukibagirwa ko umuhanzi QD cyangwa se ntago izina rye ni QD QD uni QD ariko nabo bari samazina akomeye by the way ntago ibyo bindewe ariko turamuzi teta tuvuze teta ngo nazafata izina nyine ngateta nkuko bagisupusupu bagiye bafata amazina azajya nafata teta nyine ngo tujye tumwita teta nubwo ari ry'abakobwa ubwo azabyihanganira bishatse kuvuga iki rero weske tunuramuka uje hano ugafata QD cya QD bitewe n'uko ubyita ariko akaza kuba aguye flop nkuko mbikubajije uzasobanura abanyarwanda niwe bizaba biri ku mutwe urasabwa gukora cyane urasaba gukoresha umuhanzi wawe cyane kandi nawe ntabwo uzatubwira ngo wabaye manager ngo ntabwo uzongera gukora kuri miziki tumaze iminsi dutegereje indirimbo yawe icara wige amaje guhinga viral abasitari bose mu Rwanda abantu batari abasitari barayikoresha iyo sirenge ya icara wige ese video yawe iri he ugiye kubona jinga abantu na video yawe utarayishyira hanze wowe ushaka kubona jinga abantu na video ya icara wige utarayishyira hanze ese Sky tuniba wewe uvuze ngo ngiye gufata QD QD ukamuza ukamukora indirimbo ifite agaciro ka miliyoni 20 ari weho manager ubwo yena wise wishyira kuri calibre yo gukora indirimbo ngira miliyoni 30 ntabwo wambwira ngo umuhanzi wewe urimo kuza ku manager kubita indirimbo ya miliyoni 20 ugiye gusohora video weho y'ibihumbi 200 ubwo uzaba uri manager nyabaki biragusaba gukora cyane kuko none hagati aho ngaho tukwifuriza nyine ishya n'ihirwe tukwifuriza gutera imbere mu vandimwe tukubwira ngo koko wapfura we akomeza utera imbere kuko muri uyu mwaka ufite amahirwe menshi cyane amakontra ari gusinywa yaba yo ku manager w'ubahanzi ni kontra n'umufungo ndaza no kukura kukabareka ngurura akantu kuko amaje gufata amafaranga hari ya 3G nubwo uri umuvandimwe wa Mika ariko ntago yagusinyishije ku buntu ntago avuye kuri The Fry wari ufiteho kontra imeze neza ubusa Mika ntago yaguha amafaranga ya danje bishatse kuvuga iki rero na hari ya kwa Mika nawe ufiteho kontra urumva ni amahirwe nitugira Imana ejo bundi tuzajya twumve ko n'imiziki yawe nawe wamajije kujya gute album wayikubise hanze impamvu byita Imana ni uko ushobora kuvuga ngo ngiye gusohora album ariko ikazaba nka yandi yafata ku mavuta ugasanga album yawe nawe wa mugani wa Pilato igiye kuba iy'amafoto kandi ari album yagakwiye kugira gute yagakwiye gusohoka ikajya hanze bishatse kuvuga iki rero tuzatugize Imana kandi nanone twibagirwe ko na madamu mama Doboy mubwira ngo akomeze kabisa kumera neza agiye kwibaruka umwana wa kabiri urumva papa mukuru niyo mpamvu uri kubona Imana iri kugenda igukubita izo promotions zitandukanye rero nawe ugomba kujya kuri calibre ya danje ugomba gukora cyane ugomba kwereka abanyarwanda koko ko ibyo bintu byose ubishoboye kuko urumva imaje kuba byinshi cyangwa se wabona ibyo bintu biri kugenda bikunaniza ugashaka undi muntu ugufasha ugashaka umuntu ujya mukabarika wakagakontorora ugashaka umuntu ugufasha mu bihangano byawe nubwo wenda bagenda banagufasha bikageraho ku gihe
ugashaka no murugo programa kuburyo ugena ukaba nka boss ukaje byuka mu gitondo bakanda remote bavuga ngo Sky2 icara hari abakuri coding ikiganiro Sky2 icara hano je gufata amafaranga manager wawe kukabari amaje gucuruza Sky2 imifungo yo murugo nago nakirwambi kubaza kuba wayisize Sky2 jya muri recording kuri codinga Sky2 jyana muhanzi wawe kukinyamakuru Sky2 je no kuruhura mu bwongo utembere hamwe na the fly tour ubundi ugaruke uri fresh mu mutwe reka nigarukiye ku nkuru yanjye kukaragaciyemo inkuru yanjye rero uyu munsi ejo ku munsi wejo nibwo witwa the brain yagiye gusura ishuri ry'inshuti ye mu bikorwa by'urukundo kasanzwe bikora muri foundation gufasha abana abasigira miliyoni 5 ese ko numva wa muntu ngo muhanganye ajya avuga ngazagucisha akanyafukunda izo miliyoni 5 yari yatanga nahantu mu gikorwa cy'urukundo miliyoni 1 ngo tubime niko muhanganye ko narumva wakoze igikorwa cy'urukundo ngo tange miliyoni 5 ejo atanze miliyoni 5 nge ntago ndi kurandarwa de ben ntago ndi nkoma mashi ya Bruce Melody yewe ndi kuvuga ibintu biravugwa ko Bruce Melody wazanya matiku yo kugira ngakebure de ben bajye muri debate nyuma yo kubona ko yamufanye imyaka myinshi cyane yinjiye muri industry bikarangira uwitwa de ben atanze miliyoni 5 ndetse naguze na mitwere de sat 280 umvisha abandi bana ho niyo yakuvuga aravuga afite ikintu avugiraho uyu munsi none yaze gusubiza Bruce Melody aravuga ngo nzamusubiza mfite ibyo kurwa cy'urukundo nakoze umva abantu bafite ubwenge wowe yaragiye aravuga ati nge nzabanza nkore ibikorwa by'urukundo biba byinshi nereka abantu urukundo kandi none yarabyivugiye amagambo akavuga ati ngiye kuba wavuga muri social media nta kibazo akanasaba n'imbabazi akicisha bugufi akavuga ngo byiburi byo bintu yabaga twabivugaga kuri kamera ariko twagera out of camera cyangwa se behind the camera bikaza kuza ari urukundo tukabibyaza umusaruro mugiye muri kubivugira kuri kamera ravugwa ko na nyuma ya kamera ngo bikomeze muri Rwanda Day the Ben wafashe ya mbere kugira gute kujya gusanga Bruce Melody amubwira ati ndagufana ibikorwa byanjye ndabyemera ariko kabantu turi kurebe turi kubaho icyitegererezo turi babiri mu Rwanda bari umuntu bacu bagomba kureberaho ihangane byibura bitanga urugero rwiza gutukana nagara ibyiza cyangwa se kuvuga imvugo zisa nkaho ntabwo mvuze ko bamututse Bruce Melody azanyara mu nkiko avuga ngo navuze ngo atutse the Ben ariko none gukoresha imvugo nyine zisa nkaho ziharabika cyangwa se zibabaza umutima ntabwo ari byo the Ben yifuza by the way ntanabirutse ko Benjamin ariko nange nitwa Benjamin by the way babucura buri ariko wetse ko we ntanubwo ari bucura sinzi impamvu bana mwise Benjamin nawe ibyo tuzabigarukaho ariko nanone nyuma yuko atanze mituweli 180 nyuma yuko atanze miliyoni 5 ngira ngo abantu baza gacuro ka mituweli n'ibihumbi 3 kuba n'abantu 280 umve bageti irimo ukubitaho miliyoni 5 nk'umuntu none ukoze ubuku ushaka kwiyubaka akubaka n'umuryango we wumve ibikorwa by'urukundo kandi saho gusa agenda kuba n'ibindi bikorwa by'urukundo bigiye bitandukanye aravuga ati indirimbo twari kodinze nize gusohoka ntabwo ari kuba intandaro y'ibi bintu byose kuba naje ugasanga ari gukina PlayStation n'umuvandimwe zizu ukarikodinga ngo naje muri iyo ndirimbo ntabwo ariyo ya mbere ikozwe ntisohoke atangurira kuri mucuti we bita Medi aravuga ati Medi narwo yaje mu bukwe bwanjye ariko ibintu yakoze biruta n'abantu bose bari hano mu Rwanda kuko yakoze ibikorwa bikomeye kandi umuntu amaje gushinga urugo hari izindi nshingano abafite ku buryo ashobora no kubura mu bukwe bwawe ntubigireho ikibazo atanga urugero ruvuga ngo ese kubera iki uwitwa Medi yakoranye indirimbo ya mbere n'umuntu witwa Simba Diamond Platinums kuva muri Tanzania noneho bikarangira Diamond ayikunze ariko noneho Medi ntayishimira akavuga ati dukore indi ya kabiri uwitwa Diamond nawe iyo ndirimbo yamara gukorwa Medi akayishimira ariko Diamond ntayishimire tujye kuvuga ko abo bantu bafitanye inzigo kubera ko bose bakoze proje ebyiri ntibazihurireho ngo babashe kuzisohora anagaruka avuga ati nge n'uyu munsi none twakurana indirimbo nta mutima mubi ariko twubake societe nyarwanda atanga urugero ruvuga ngo kuba u Rwanda ruri gutera imbere ntago ari uko gusa twakumva ngo hazamutse aka etage kamwe hagakwiye kuzamuka ama etage menshi ubwo akabona ko u Rwanda ruri gushayininga rurimo kugenda rugira gutera ubwo hinga vayo ibyo yarabigarutseho nyuma y'uko hari abajijwe n'umunyamakuru amubajije ati se ni ukubera iki
muri Rwanda de utagiye kwirapa no nayo nguvuge nk'umuntu ufite ubudahangarwa cyangwa umuntu ufite inararibonye muri muzika nyarwanda nk'umuntu w'umustar ataho ni wasanga Bruce Melody akutsinze cy'umutwe aravuga ati njewe ntago ndi wa muntu ushaka kwiharira ibintu ntago ari wa muntu ushaka kugira ngo ari njye uhora ugaragara mu bimbere ugomba gutanga umwanya n'abandi bahanzi bakigaragaza aho ngaho nkanje kuhande rwanje cyano gutekereza ko ashobora kuba baramupropose bakavuga ati wewe na Bruce Melody ninde ugomba kujya gufata speech akavuga ati nawe ni mu muhaje mu kizuru abanza yigaragaza reka abanyarwanda dore ko muri iyo minsi ramaje ngo gusinyira ngo na ikipe yita UGB ya basketball ariko none bivugwa ko bira ibintu byose Bruce Melody asinyira ni bivugwa ko abifite abakire banyirabyo ahubwo bagomba kugenda nka hariya akajya nka hariya nk'umuntu ugomba kugira gute nk'umuntu ugomba kujya ku branding kuko miliyari bavuze ntago twayibonye twaje no kumva ngo bashaka kujya mu nyiko bashatse kuvuga ikiro ni ubeshya abantu ku munsi wa mbere ukababeshya igikorwa gikomeye nka miliyari ntago waza kumbwira ngo waguze ngo wewe UGB ngo ufite ngo UGB ufite UGB kandi indire baba coach gahera arimo kubaka za stade ahantu hose umujyi yawo maze ari gukora ikiraro kigenda hejuru hejuru kizagica hejuru hari abantu batembera mu mujyi mugende murebe urebe ikiraro arimo kubaka hejuru ya mika ari aza singufu z'amafaranga ibyo nitubigarukeho n'umuvandimwe mwese kandi twagiye abivuga avuga iby'iriya kipe ya UGB n'umubosi wayo nkoma amashyi nako wakasa mutwe uri kugenda amenamo amafaranga mukabyiyitirira The Benno yaje kuvuga ati njewe nta fitina anagaruka ku buryo agiye kugarura uwitwa ngo ikinege cya hip hop ariko atari ko mbibona ngo ni ikinege cya hip hop witwa Green P ariko Green P nawe muri iyi minsi winjiye muri show biza arimo kuvuga ngo ntabwo yumva imizi cy'abanyarwanda ubwo nawe niba ari ikinege cya hip hop mu Rwanda akaba atazi bagenzi be bahanganye niyo mpamvu uvuga ngo ushobora gusanga hari abandi bamurenze cyangwa akaba ari n'abandi bashobora kuba bamurenze akaba atabizi akaba yita ikinege avuga ati njye ngiye kumuzana nyuma yo kumuzana ndaza kuza kubereka uburyo ki imiziki ye hip hop igomba kubimeze neza ndaza kuza kubereka ibikorwa bya danje arimo kugenda akora binavugwa ko buriya kugira ngo afate Green P amujyane Dubai ari ibintu yari yarateguye kugira ngo Green P azagaruke ari mu mafuta ameze neza cyangwa ngo arabonye arabyibushye ameze neza agaruke amaje kwitekerezaho ngo ari nko muri vacances ubundi agaruka kubita imiziki ye igendere ku murongo nagarewe umuntu wabwaruwe mu muri sisiteme na sankara twamugira muri sisiteme ubujuni yagite yamushyize mu kizuru ibyo nabyo bizakora bizakunda bizamera neza ariko noneho ikintu gihari ni uko uwitwa The Ben ari kuvuga ati njyewe mureke ibintu byo guhondanyisha abantu imitwe dukore twubaka u Rwanda rwacu nibyo twese twifuza aza no guhishura ibanga rivuga ko uwitwa ubungubu uwitwa mugenzi we bita Medi agiye kuba pasiteri ngo atagiye kubyigira agiye kuzaza ari pasiteri kari kamushyigikiye avuga ko n'ubundi kuva na kera buriya medingo yari umurokore reka mbabwire rero ngo ibiganiro byacu n'akagaruka no kuri The Fly TV aho tuba dufurayinga tubabwira inkuru atujya tuzinyuramo kandi tunabibutsa ko burya amagambo menshi ushobora kuvamo ibicumuro n'ubumva inkuru zacu aho zitagukoze andika comment yaba izidukasa cyangwa se izitwemera ariko uratubwira icyo tugomba gushyiramo ntukaze uvuga ngo ngiye gufata umuntu umuhana gusa ushobora no kumwereka n'inzira agomba gucishamo ibintu mbabwira ngo rero company nimwe rukumbi ni Mango 4G ahandi kuri Mango tuba tukubwira ngo weho jya hano kuri Mango ku mwagenti ukwegereye umubwira ati promo code yanjye bayita The Fry TV ukore subscribe ubundi bagweze internet tugire ibiganiro byacu kubuntu nitwe channel ya mbere itanga internet y'ubuntu kugira ngo urebe ibiganiro byacu kubuntu icyo bigusaba ni ukuba ufite iki ni ukuba ufite telefone yakira 4G cyangwa se smartphone ubundi wakwita internet y'ubuntu sibyo gusaba turi kumwe n'umukire wacu bamwita Demir Hotel niba ushaka kugira ngo uryame neza umere neza jya muri Demir Hotel hari muri Demir ubundi bagukubite ifunguro imeze neza bagukubite serivisi imeze neza ubundi wiryohere umere neza kandi babwira ngo cameraman cyangwa se videographer wa mbere mu Rwanda nta wundi bamwita Zebra Switch babwira ngo mukomeze mube in touch hano no tujye kuzatuba kubita mapya babwira ngo inkota y'amatovu nawe arahari n'abandi batumirwa batandukanye nabo barahari mutaza kuvuga ati kamaro ko tutamwumvishe mu gihe igikorwa cyacitse iyi bayita mbaza nkubaza Ciao, ciao.